ndabona abandi bagenzi bari hariya baje ariko sindi bubasezeranye uyu munsi sindi bubasezeranye uyu munsi reka dukomezanye naba Thank you.
ndahitamo sinahitamo nabi reka nongere nsingira maze nsubire mu nka ukagira Zaba yo ni wowe baguhurura bo
kubaho kwanjye n'ingaruka z'ubuzima bwanjye n'ubufite urapfunitse n'uruhu rwanjye kandi nkeneye gukingirwa cyane ku bugingo bwanjye bityo ndashaka ko ubahe n'ibisubizo by'ubuzima bwanjye n'ubufite. Aleluya, amena. Ndabona abandi bagenzi bari hariya baje ariko bose ntibubasezeranye uyu munsi sinibasezeranye uyu munsi. Reka dukomezanye naba tugaruke hano tubihorere, tugaruke hano twese. Abo ni mubihorere, abo nababwiye ko nari basezeranye uyu munsi rwose, abo nzabasezeranye ubutaha. Amen. Twese tugaruke hano, tugaruke hano. Reka Metro nadufashe afate mikro. Muyango, nta muntu wagushyizeho iterabwoba kugira ngo usezerane na kimwe, ni wowe ubyihitiyemo. Pepepe, byibuke neza, byibuke neza. Nta muntu wakugiriye inama, murimo muramwumva ra? N'inyuma muramwumva? Oya, ntabwo tumwumvise. Izina rya Yesu, uri mwiza, uri igitangaza, urakomeye. Dusengeye izi mpeta mu izina rya Yesu, turazejeje. Ziha umugisha bagiye kuzambikana, ibisezerano ridakuka hagati yabo none n'iteka ryose. Mu bigaragarira amaso, izi mpeta nta ruteranyirizo zifite, aba ari ku rukundo rwabo rube ruhujwe mu izina rya Yesu. Utazigera gutandukana none n'iteka ryose. Urakoze papa, ushimwe n'ikuzo n'icyubahiro, n'ibyawe none n'iteka ryose. Twese turiye ngo amen. Amen. Uri mwiza Yesu. Haleluya. Tubakomere amashyi basinya. Sleepless night.
Omar. Dylan, Dylan. Someone told me there's a new name.